Ewe. Mama Dido, ibi bintu nanjye ntabwo nabyemera. Ibiki se ka? Ntabwo nabyemera nanjye, niyo mpamvu mvuze ngo reka ngusange no ku kazi. Sha, ngusange mu biro nanjye mbikubwiye. Didos umuhungu wawe musanze arimo asambana na mushiki wanjye. Rero nanjye ntabwo nabyemera. Ma mushiki we nanjye murongore. Jesus. Mr. Man, mwari mugiye se ko nduzi mwatsapye fresh? Tugiye guteta wa musisita wo kwa Katabana. Uramuzi? Ndamuzi. Ubu niho turi kujyemo neza. Uriya mwana ntabwo yaguca mu myanya y'intoki. Ubuse waba uzi kureba? Afite none ibintu bya nyabyo. Umva gereka nkubwire. Njyewe uriya mwana njyewe twanamurwanira paka ariko nkamucyura. Urwanira nde nande? Yampaye. Ugiye kubijyaho impaka? Koko reba. Umva ngereka bakikopesha nkubwire. ubugari. Uriya Uriya mwana ni njyewe wakunda wese yagukunda. Niba nta hantu wari ugiye kure, ku buryo wenda hari dushobora kunyaruka tukagera nayo, hari ikibazo gihari? Akaduherekeza. Urebye nta hantu kure nanjye n'undi ndimo nitembera muri aka karitsiye n'ubundi twagenda. Erega burya ubundi inshuti uyikura ku nzira. Tugende, ushobora gusanga bivuyemo umusaruro. tugende nta kibazo, tujye tugende kumureba mwe nta nta kibazo. Iki kintu witerereje urareba ukuntu kidusumba kirahita kimudutwara urinjije. Umva, nanjye nanamucanaga ariko njye ntabwo namubona. Bro, warakajwe n'iki ko mbona warakaye? Si ikihe kibazo? Utarakara ni nde se? Ni Innocent yabaye iki? Kandi uzi ko ari we musaza wanjye ntiwambabara. Ntuzi ko ari we twasigaranye, byagenze bite bro? Wambwiye. Sha. Ni ibiki se? Ni ibiki se? Uzajya wirirwa abasore mbwira do wera kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, ntabwo runo rugo rusiba kwinjiramo abahungu. Byose mba nabatumiye koko. Utabatumira se kuki baza hano papa na mama badahari, bakaza hano ari uko bazi ko ari wowe wenyine uhari? Ariko nanjye ntabwo uzi ikibazana. Ego nyine ntabwo uzi ikibazana. Innocent nabibwirwa ni. Ntabwo ari wowe bazana se wowe babasha gutera? Innocent ubona hafi ya bose mvugana nabo. Sawa nyine. Mana we. Koko kuki ushaka kumbabaza? Sha. None se bro, ni uko njye nta ruhare mba mbifitemo. Nta ruhare uba ubifite do. Dore kwanza. Singibyo ibyo navugaga. Singaba baraje. Abari bande? None se ubwo warabona none se ubona telefone wayinyambuye. Hanyuma baje gukora iki? Baje gukora iki nimba na telefone? Na telefone wayinyambuye koko ntabwo mbizi. Nawe nayo hanyuma se kuba nari kwase bwo tuvuga ko uba udafite nuza amanimero yabora. Nunatera telefone se? Nese ndayitira nde? Si wambujije gusohoka muri kino gipangu? None babwirwa n'iki ko papa na mama badahari? Ngiye ko aricyo kintu nkubaza. Nese njye nabibwirwa n'iki cyabibabwiye? Reba ukuntu ariko baba bashoranye nk'iminsi ugiye kubona. Ariko se mana we. Wahita wicara. Umusa n'ubudebe. Komera. Hano hari uwanjye gatsinze. Ako umva sha. Umva mbanze nkubwire. Hano ntabwo ari kwa so, ntabwo ari no kwa nyoko. Uzatangira kumwivura. Uri kumva? Wumve ko hano atari kwa so. Ni wowe mbwira wakimara we. Ariko umva bakubwiye ntabwo wumva. Hano ntabwo ari kwa so. Wabibonye ibyo nakubwiraga. None se koko bro, nuko ko wambwira Ntabwo ari kwa so. kureba njye mbabwa. Bro, ariko bro, njyewe rwose ibi ngibi ntabwo. Data sheri wampaye amazi yo kwinywera. Ziba sheri wanjye. Mani, Urabona uyu muntu twaje gutereta n'iki gisaza cye gihari, urabona ibintu birarya. Si we wari ngo ntawe uhari. None Ariko wajya umenya. Ariko Ese njye nari umva mbizi. mbabwire, muri gupfa ubusa mwese, sinzi ukuntu mutekereza. Musaza ko nabonye atagoranye, ari umuntu wibera mwamukura amandazi cyangwa amakeke. Mukamusengiza ntabwo yagenda mukamusigaza. Yakuremo. Ubundi se akibona hari ubwenge gifite. Nyine mubikore Mugurire gutyo bombo byanjye. y'icumi. N'amandazi yonyine yahita agihaguruka. Reka nze nkwereke, ahubwo tugende tumuhamagare, tugiye kugenda duhite tumusinyara. Tugende. Okay. Genda, genda umuhamagare. Genda sha, genda umugende umuhamagare. Umva se, ko mfite 400 hariya, ntawagutuma amandazi ukagenda ukajya kuyazana? Amandazi. Hejuru aho ntari bida. Amafaranga. Reka nze nyarebe nyazana. Ukuzana ntari amafaranga. Amafaranga sha, muzane amafaranga. Ibintu nibimara koko akosha bizajya biza gutereta mushiki wanjye bimereza, biza kumutereta bimereza ntari. Erega reka nkwereke mwana, yewe abantu tuba tubayeho nk'iniga. Wegenda uzana amandazi, natwe tugiye kuba tuganira n'uriya musisi. Kumwe muganira ntari kuganira nta kibazo kirimo. Cyo mugana. Amandazi ni ayanjye. Ntacyo na yawe, ariko natwe turaryaho. Nta kibazo. Sawa. Mu nzu se tugiye hari ikibazo tukajya kuganirirayo? Mu nzu se nizo musaza wanjye yamushyize. Nta musaza, erega uriya turi inshuti. Turi inshuti kuva kera. Musaza wanjye mubanze mubwire ahantu ari Oya, rwose. umva, reka nkubwire. Urabona n'imvura igiye kugwa. Kandi urumva yuko ntabwo yaba atatuzi. Ubwo murashaka kwinjira mu nzu ya data na mama rero kugira ngo kuko mugize musaza, muze tugende ntacyo, ariko mutarenga muri salo yacu. Oya da, turagira. Ayé mi tèmi bá mi. She's what? She's pregnant. Ariko hano hantu ni heza, wahabonye? Sha, ndumva kabisa. Uzi ko hari ahantu hari ahandi hantu Heza ariko mureko. Uzi ko hari ahandi hantu ugera ukagera mu nzu yawe ukavuga ati: "Mana yanjye, ntabwo nzongera kugaruka aha ngaha," bitewe n'ukuntu hasa, bitewe n'ukuntu hameze. Ariko niba hano hari intebe, hari televiziyo, ubu ngubu umuntu ashatse ntiyabana akaba yireba. Ariko abahungu b'iki gihe mwigize nabi neza, hano rugo ugura umuriro. Ntabwo ikibazo ari ukugura umuriro rero, ikibazo ni uko unkunda nanjye nkaba nkukunda, ibindi byose ubundi wowe ikintu gisabwa ni uko ubanza kwitonda. Nshuti, waba wisohokanye n'uyu mutipe se? Nta kibazo, twabaha umva, twabaha umwanya bakababana, nta kibazo. Umwanya. Twari twabaherekeje. Ako mujye mureka ibintu by'akavuyo. Oya, nta kibazo, tuzabaha. Genda se, genda. You know you can be prosecuted for that. Ubundi ikibazo cy'umuntu ntabwo wacyitwaza, ubaye nkunda nanjye nkukunda. Wandajya. Yuko wenda ushobora kuvuga ngo umuriro iki byose, kandi urumva kugura umuriro ntabwo byananira. Igikorwa kibigaragaza se ntigiye ko bitakunanira? Kuya, ntabwo byananira, ni uwo ushaka wese nawe kugurira, noneho ntanawugusigiramo. Jésù! Ubundi ugasigara ukora uko ubishaka. Neza, nomero ya cash power y'iwacu urayizi? Nyine wabimbwiye, ahubwo nta kuntu se nyine twakwizerwa nyine nk'abantu bakundana? Nk'abantu bakundana. Wandajya we. Urabizi ndagukunda, nanjye urankunda, ariko hari ibintu wirirwa umbeshyabeshya, umbeshyabeshya, unyuza hirya no hino, wirirwa unzanira isoko n'amaduka hano, utuma musaza wanjye anuka. Ntacyo, nazabigabanya, ariko ntabwo byatuma wenda umbwira nabi cyangwa se ugira gute na Agomba gute. kugenda ngenda nawe ukundana nicyo bitwaye. Urankunda. Ni ngombwa pe. Ubanza vuba. Mbese nawe ukwiye kwita. Wari utangiye kumusoma wenyine wowe. Urabona ari umuheha abantu bose baza basoma rero. Wasoma. Umva we, witonde. Twazanye, ntabwo twazanye. Kubangamira abandi bantu. Oya. Hasi igihe umuntu yamubwiye ngo asohoke. Twamuherekeje, ntabwo twazana. Reka tubahe umwanya. Reka tubahe umwanya, tubahe umwanya, tubahe umwanya. None se mwandetse koko mwamama bo? Twaje tuje gutereta turuwa babiri ntabwo sinakubwiraga ngo uyu mujama And what do we have this? Yego sha, mushiki wanjye murimo muramusambanya. Oya, ntabwo twari turi kumusambanya, twari turi kumuganiriza. Igitabo cy'indirimbo. Ubu simbibonye. Nuko turebye. Simbibonye, simbafashe. Ubonye iki? Ngumba umva sha. Akubonye nkawe ukwiye. Wamushenzi wora ndavuga we icyo kingururu wakinguye. Kingura cyangwa numenege usanga wari kumwe. Nase bro, Kingura. Ushaka gukingura aho ngaho? Ariko mana yanjye, ye nari mu mpande ngo ngarandikingirana, ye hari umufunguzo. Reka so murebe, reka dushake rurahari, reka dushake tuze, ariko banza utuze. Ah mana we. Babagenda baba. Uretse ndeba aho narusize none naneshe umutwe ase. Umuhambirwa mana, ariko mana. Urumva wowe urifata mushiki wanjye ukagenda, ujye urifata mushiki wanjye mukaza mukamusambanya. Nanjye ngiye kugenda mbibwira mama wawe, ndabibwira mama wawe. Ariko waje ushaka wakingura. Nta kintu mwakoze. Ntacyo nyine. Ntacyo. Akwagiye ugabanya ubwenge bukeya n'ubwo. Nta kintu mwakoze kuri mushiki wanjye, ntacyo. Na umva habe na gito. Waretse kumbeshya. Uriya nawe ntiyoroshye. Waretse kumbeshya. Ntabwo nkubeshya, ariko kuri mushiki wanjye nta kintu ntacyo mwakoze. Mana, mana, wadukingura ariko. Oya, njye banza unyemerere ko mwamubeshya. Njyewe wemerera ibintu ntakoze, waca wumva aho kugira ngo nkwemerere ibintu ntakoze. Nutanyemerera Kinga nanjye noneho ugende niba- nutanyemerera ndajya kubibwira mama Hanyuma wawe. se nubimubwira? Ndabibwira mama wawe. Nyemerera nimba wamuriye cyangwa mutamuriye. Njyewe ntawe twariye. Nutanyemerera ko mushiki wanjye mwamuriye, nanjye ntabwo ndi bukingure. Mwamuriye ni mwamuriye. Twariyeho gake, ariko ntabwo twamuriye we. Mushiki wanjye mwamuriyeho gake. Oya, ntawe twariye. Aye mi Umva kandi urongera uramakaye. Nanjye ntabwo ndi Ntawe twariye. bufungure. Mwana, ifungura kugera. Fungure se ndagufungura, ariko mbwire nimba mwamuriye ni mwamuriye. Twewe twariyeho gakeya. Mwamuriyeho gake. Mwamuriye. Ariko nawe wibigira intambara. Yari ameze ati yari aryoshye, yari abishye. Asha, ukuntu yari ameze byo yarisaba kabisa, ku buryo nawe uri musaza we. You know you can be prosecuted for that. Mushiki wanjye mwamuriye. Gandiriye mushiki wanjye. Njye nabo natangaga urugero. Kandi ndahita nanabibwira na Ugize nyoko. umururumba se nawe. Ndabibwira nyoko. Ndabibwira. Uramubwira iki se ko nta kintu twakoze? Ndabibwira nyoko. Ndabibwira nyoko. Nta kibazo. Ndabibwira nyoko ko nagufasha usambana na mushiki wanjye. Yesu. Ariko egera hino nkongore. Egera hino nkongore. Unyongorere. Ngwino nkongore. Mva nkongorere. Urumva ukuntu bimeze. Twariyeho gake, ariko. Kuri mushiki wanjye. Shanjye kwe kino kibwa, mana yanjye, ndakica kanze nkwereka sha. Yewe byabambona gutya bakagira ngo njyewe ndoroshye. Ntabwo narwanye intambara nkeya, ndaje njyewe nkwereka imbwa zose zizajya ziza njyewe zinyigiraho ibintu. Ariko mana yanjye we, urimo urakora imyenda iwacu. Byihorere sha, ntabwo uzi ko igisaza cyawe cyakinga. Njye mpereza ka gafunguro wowe. Akira, fata ibyo. Don't be someone style. Boss, reba document nazohereje, maze kubikora nonaha ariko nabikoreje kuri email yawe. Okay, sawa murakoze. Jesus is Lord. Mama Dido, ibi bintu nanjye ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera nanjye, niyo mpamvu mvuze ngo reka ngusange no ku kazi. Sha, ngusange mu biro nanjye mbikubwiye. Didos umuhungu wawe musanze arimo asambana na mushiki wanjye. Rero nanjye ntabwo nabyemera. Mama mushiki we nanjye murongore. Jesus.